Hello, hello, bakunzi banjye munkurikirana muri Jango Time Show. Ndagarutse aya masaha nanone kugira ngo tuganire, mbahe update y'ukuntu nanone hariya i Bukavu byifashe, uko mbese urugamba ubu ngubu ruhagaze, ko mu kanya duherukana mbabwira ko intambara imeze nabi cyane, ibintu byabaye danger. Ni ukuvuga ngo rero nyuma y'uko habaye imirwano hagati ya M23 ndetse na FARDC ndetse na coalition n'abandi babafasha, FARDC yongeye igerageza gushaka kurasa hariya mu mujyi wa Rusizi nanone, nk'uko babikoze bariguma bashaka kurasa Gisenyi. Ariko RDF n'ubundi nk'uko yabigenje, bongeye bazimya ibyo bisasu, babizimiriza mu kirere, nta na gato kabashije kugera ku butaka bwo mu Rwanda. Byose byazimijwe mu kirere, nta na kimwe. Rero nta n'umuturage wa hariya i Rusizi wigeze amenya icyabaye. Ni ukuvuga ngo rero bigaragare ko uburinzi rwose bw'u Rwanda bwo burakomeye ku buryo ntasubirwaho nk'ubwiza. Ubwo rero nyuma yaho babonye ko batsinzwe, bahise biruka. Bagerageje kurasa u Rwanda, bamaze kubona ko batsinzwe bahita bahunga, bahungira ku mupaka wa Kamanyora uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Urumva harimo Wazalendo, FDLR ndetse n'abasirikare b'u Burundi ndetse n'abandi benshi abafatanyabikorwa babo, harimo na Chad. Noneho ikindi ubu ngubu gihari ni uko hari kuba intambara isa naho idakomeye cyane, ko hari gukorwa igikorwa cyo gusukura umujyi kiri gukorwa na M23, bakuramo abarwanyi bamwe na bamwe, begeranya imbunda zagiye zitakara hirya no hino, imyenda bagiye bataka, kubera ko mwarabyumvise, narabibabwiye ko iyo abasirikare ba FARDC bakunda kurwana babondetse, bafite imyenda mo imbere ya civil, ku buryo babonye bikomeye bakuramo bakayabangira ingata. Ubwo rero iyo myenda yose bari kuyisukusanya ndetse n'imbunda zitandukanye. Ikindi, umupaka w'u Rwanda ubu ngubu uhuza u Rwanda na DRC aho hari i Rusizi urarinzwe cyane, urinzwe n'ingabo za M23, ndetse hari abantu benshi cyane bari ku mupaka hakurya muri Congo bashaka kwinjira mu Rwanda, cyane cyane higanjemo abazungu, ariko nari umupaka bigaragara ko uracyafunze, ntabwo baremererwa kuba wakwinjira mu gihugu cy'u Rwanda. Kumenya bategereje wenda ko u Rwanda rwabyemera cyangwa se rwatanga order yo gutanga ubuhungiro kuri abo Banyekongo ndetse n'abo banyamahanga bifuza kwinjira mu Rwanda. Ubu rero urugamba rwo ruracyakomeje. Abajenerali barimo umujenerali ukomeye cyane uri gukorana inama n'abaturage, Generali Byamungu, ari kugenda ahumuriza abaturage, ababwira ati: "Nta kibazo, mutuze, umutekano ni wose. Dore abayobozi banyu barabataye, ingabo zanyu zarabataye, barabasahuye." Abaturage nabo bakabatakira cyane, bavuga ati: "Murakaza neza." Babishimiye, bafatanya udufoto ahantu henshi hatandukanye, bigaragaza ko babishimiye cyane ku rwego rwo hejuru. Ubu rero ubundi operation zo gusukura umujyi zirakomeje kugenda bakuramo abarwanyi bamwe na bamwe bagiye bihisha, ba bandi bagiye bihisha. Gusa bya bintu bavugaga by'uvuga ngo bafashe position militaire stratégique, zuvuga ngo bazahita barasa M23 nimara kugeramo, ntabwo byabaye. M23 yageze mu mujyi, ariko nabo bari bafite amakuru y'ubutasi, kuko bari bafite drone ziri kubahereza amakuru y'ubutasi, ndetse nk'uko nababwiye bari baroheje n'abatasi benshi cyane muri uriya mujyi mbere y'uko bawinjirira, boherezamo na special force. Niyo mpamvu rero wabonye ko M23 yinjiyemo nta rwikekwe, ko bari bazi ibanga yuko harimo abatasi, ndetse bafite n'amakuru ari full yuko ingabo za FARDC ndetse n'aba coalition bamaze kuyabangira ingata. General Masunzu nawe rero ubu ngubu tuvugana yahungiye mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi umujenerali bakamufata nk'umujenerali ukomeye cyane hariya muri Sud Kivu. Ubu rero kuva yahunze byacitse, ubu abasirikare be rwose babuze icyo bavuga, babuze icyo bavuga, kuko iyo umujenerali ahunze birumvikana abasirikare uko bigomba kugenda. Ayo makuru rero mbabwiye niyo makuru ari update. Ikindi cyiza kuba cyakurikiye nacyo ndakibabwira, wowe usabwa gukanda subscribe ndetse na notification kugira ngo nimbona n'amakuru mashyashya. kubagezaho. Ciao ciao.